Nyiricyubahiro Musenyeri wa Diyosezi ya Butare Nyiricyubahiro Musenyeri igisonga cya Arisikopi wa Kigali Nyiricyubahiro Musenyeri Amonie Bapadiri baduturiye igitambo cya misa bakozi b'urwego rw'u Rwanda rushinzwe igorora bashyitsi bahire namwe imfungwa n'abagororwa mu izina rya komiseri mukuru wa RCS iryanjye bwite mbanje kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ngira ni Kristo Yesu akuzwe Mbere na mbere baje gushima Imana nyiricyubahiro y'ubugingo iturinze twese kuba tugihumeka kandi bakomeje kubana natwe muri iki gitambo cya misa gihumuje ndashimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwemerera buri wese gusenga akurikije imyemerere ye nta guhutazwa ndetse bikagera no ku mfungwa n'abagororwa bose ndashimira nanone uruhare rw'amadini n'amatorero y'umwihariko Kiliziya Gatolika uruhare igira mu kwigisha inkuru nziza ndetse no ku bikorwa by'iterambere muri rusange by'umwihariko nka RCS tuzirikana ko ijambo ry'Imana rifite uruhare runini mu igorora ritegura imfungwa n'abagororwa by'umwihariko abagiye kurangiza ibihano byabo bagasubira mu miryango nyarwanda bagataha ari igisubizo muri sosiyete aho kuba ikibazo turashimira kandi Kiliziya Gatolika igikorwa kidufashamo cyo gutegura abagororwa bahabwa inyigisho zikabakangurira kwemera icyaha no kugisabira imbabazi hategurwa kandi n'imiryango yahemukiwe nabo nyuma bakazahuzwa hagamijwe ubumwe n'ubudaheranwa nk'umurongo abanyarwanda twahisemo ndakangurira imfungwa n'abagororwa bahisemo neza inzira y'iyobokamana by'umwihariko amaze guhabwa isakaramentu yo gukomezwa uyu munsi kurushaho kwemera kwera imbuto nziza muri bagenzi babo no kuba urumuri ku bandi kugira ngo bababereho nabo babarebereho nabo bahindukira Imana kandi bazinukwe burundu inzira mbi banyakubahwa muteraniye hano bashyitsi bahire soje nongera kubifuriza amahoro y'Imana kandi mbizeza ko nka RCS ko tuzakomeza ubufatanye no gushyigikira gahunda yo kwamamaza inkuru nziza y'ijambo ry'Imana nk'imwe mu mirongo dufite yo kugorora mugire amahoro y'Imana